ngo buri mwaka tariki 14 z'ukwezi kwa kabiri isi ifata pause mu bijyanye n'urukundo, aho usanga nyine indabyo zitangwa, ugasanga impano z'amashokora ndetse n'abakundana bagasezerana amasezerano y'urukundo nyine bashingiye kuri urwo rukundo bakundana. Akenshi nyine abenshi tubyita umunsi w'abakundanye cyangwa se Saint Valentin niko tubizi. Gusa nanone nubwo kuri uyu munsi wa none biri kugenda bitya ntago ariko byahoze. Amateka atugaragariza ko hari inkuru byihishe inyuma. Gusa nyuma y'ibyo byose hari inkuru byihishe inyuma, inkuru y'ubwangizi bukomeye cyane ndetse ubukwe butigeze bukunda, ndetse n'inkuru imeze nka hari igitambo kuri bamwe mu bayivugwamo. Ngicyo ngiye kukubwira ntago ari inkuru y'urukundo, ahubwo ni ukuri kwihishe inyuma y'iyi Saint Valentin cyangwa se umunsi w'abakundanye. Banza ukore subscribe aho hasi niba utarayikora ubundi uze twikomereze. Dusubiye inyuma mu myaka ya kera cyane, ubundi mbere yuko baserebura nyine ibi bya Saint Valentin, muri Roma ya kera habagaho ibirori mu mujyi wa Roma byitwaga, ibyo birori babyitaga Lupercalia. Bikaba ari ibirori byabaga buri mu kwa kabiri. Abaroma bizeraga ko igihe cy'ubukonje gituma ubuzima bumera nkaho bucitse intege. Rero muri uko kwa kabiri kwari ukwezi ko kugira ngo bamere nkaho babyukije ukororoka kwabo, aho wasangaga abapadiri batanga ibitambo by'amahene ndetse n'imbwa, barangiza bagafata amaraso ya bya bitambo batanze, barangiza bakayafata bakayasiga mu bihanga byabo. Ibi byari imigenzo yabo, aho bajyaga bafata n'impu bakiruka inyuma y'abagore babo, ati ibi ngibi bishobora kuzongera urubyaro ndetse bikanongera uburumbuke muri rusange, nyine ku buryo bazabyara abana bakabyara n'abana bameze neza. Nuko nyine ubuzima bwabo bwari bumeze. Gusa byaje kugera igihe haza kuba intambara, aha byari mu kinyejana cya gatatu. Uwari umuyobozi wa Emperor cyangwa se ubwami bamwitaga Claudius wa kabiri, yatangiye kuvuga ati urukundo rwagize abagabo imbwa rurangije rubagira n'abanyantege nke. Yajyaga avuga ati abasirikare bashatse batinya urupfu kurusha abandi basirikare. Rero ikintu yese akora yaje kuvuga ati nta mariage izongera kubaho ku basore bakiri batoya. Mbega nyine yasaga nk'uciye iteka ku basore batarashaka bakiri batoya muri icyo gihe. Ubwo kuva icyo gihe urukundo cyangwa gukundana hagati y'umukobwa n'umuhungu byaje kuba nk'ikizira biba icyaha. Ubwo ngubwo bwahise buvaho, imiryango imwe n'imwe igenda itandukana ndetse n'icyizere kigenda kibura hagati y'abakundanaga. Gusa muri uwo mujyi umwe hakaba hari umupadiri witwaga Valentin. Uyu mupadiri rero Valentin akaba yaranze kumva rino tegeko ryari ryashyizweho n'uyu mwami wa Emperor. We yaje kurisuzugura, atangira gukora ibintu mu buryo bwe, mu buryo abyumvamo. Yafataga abakundanye akabashyingiranwa mu ibanga, akajya akunda kubikora mu masaha y'ijoro, akabikora nyine ari abantu bakeya, bo akabazana akababwira ati njye ngiye kubashyingiranya ku giti cyanjye nta muntu ubizi. Ku buryo buri ukwe bwabaga mu nzira yo kurwanya amategeko, mbese yari yarigometse kuri ubwo butegetsi wakikorera ibyo yishakiye. Gusa ntago byaje kumuhira cyane, kuko igihe yamaze bikora ntago yamaze igihe kinini cyane. Byaje kugera igihe aza avumburwa yuko yashyingiranyaga abantu mu ibanga. Icyo gihe rero baramufashe baramufunga, bakajya bamutoteza cyane. Gusa akaba n'inkuru zivuga yuko afunzwe yaje kujya mu rukundo, akagwa mu rukundo n'umukobwa wari wamufunze, uwo nyine wari ushinzwe iyo gereza. Gusa ibi ngibi bikaba nta gihamya bifite, kuko nyine byaje kwandikwa n'abantu bandika ibintu by'ubuvanganzo, nanone ni mu myaka amajana nyuma y'uru rupfu rwe. Gusa nyine nta kimenyetso gihari gifatika cyerekana ko ibi ngibi byabayeho. Gusa nanone hakaba ngo hari ibaruwa yigeze kwandika mbere y'uko apfa, akaba ngo yari sojeje n'aya magambo avuga ati from your Valentine, cyangwa se kuva kuri Valentin wawe. Gusa hakaba hari ababishingiye bavuga ati yavuze yuko nyine ari umukunzi we, ariko nta kibigaragaza kuko ashobora kubivuga wenda avuga yuko yaba ari inshuti ye, cyangwa se yavuga Valentin nyine kuko yari n'umupadiri, kuko nyine birasanzwe. Ariko nanone bikazana amayobera, abantu benshi bagenda babyibazaho bivuga ukuntu kugiye gutandukanye. Gusa ntabatanga igisubizo cyanya cyo, kuko niyo baruwa nayo ubwayo nta muntu yize ntaho ntuzahiri. Gusa icyo bavuga yuko nuko ngo hariho ngo from your Valentine, iyo magambo nyine yanditseho. Gusa amateka avuga yuko yaje kwicwa n'ubundi ku itariki 14 z'ukwa kabiri, nibwo nyine baje kumwica bamwambura ubuzima. Gusa ushobora kwita wibaza ati se byaje kugenda bite ngo bize guhinduka umunsi w'abakundanye cyangwa se umunsi w'abakundana, byagenze biti? Gusa hashize imyaka myinshi uyu Padiri Valentin amaze gupfa, Kiliziya Gatolika yaje kugenda yigaruriraho nyine
iyi myizerere y'abaroma aho yarafashe ikagenda ivaho kizira gatolika nayo ikagenda ihaza. Imwe mu mihango bajyaga bakora ikajya igenda ivaho, ya mihango nakubwiraga yabaga mu kwezi kwa kabiri hagati y'itariki 13 n'itariki 15 bayitaga Lupercalia, yabaga ari imihango nyine y'uburumbuke no kugira ngo wenda ngo bazagwize ngo urubyaro, ibintu nk'ibyo ngibyo. Gusa kizira gatolika yaje nyine bikuraho, gusa mu kubikuraho kwayo nta kindi igeze ishyiraho wenda no ku rupfu rw'uwo Valentin bamwibukaga nk'aho nyine ari umuntu wapfuye azira ibyo yizeraga nyine by'ukuri, yizera ko yuko nyine abantu batakakwiye kubabuza gushyingiranwa wakagerageza kubashyingiranya, niko bo nyine bafataga uwo munsi. Gusa mu mwaka w'1300 umwanditsi w'ibitabo bamwitaga Geoffrey Chaucer yaje kwandika igitabo, yaje kuvuga ati tariki 14 z'ukwa kabiri ngo ni igihe nyine inyoni zihitamo ngenzi zazo cyangwa se izo bazabana. Gusa byakomeje kugenda bikura mu bihugu by'Uburayi, bagafata tariki 14 bakazihuza n'urukundo, bakabijyanisha n'ibintu byo guteretana, bakajya bandikirana amaboro y'urukundo. Europe nyine Uburayi bugenda budevelop ibyo bintu kugeza na n'uyu munsi. Uhereye mu cyamagana 8 abantu batangiye gusangira munsi bandikirana utubaruwa, none bikaba byari bitangiye kumera nk'ahari business, kuko igihe cy'ubucuruzi buhanitse cyane, aho amaduka y'indabyo atangira gufungura, agatangira gukora indabyo ku buryo bwinshi cyane, bagakoresha great cards yo kwandikiraho ibintu by'abakunzi babo kugira ngo bibahereze kuri uwo munsi. Kuko nyine bigaragara ko uyu munsi amabiliyoni y'amafaranga ahangirikira kuri uyu munsi. Uyu munsi nyine wa Saint Valentin tubura n'iminsi mikeya, tubura n'igihe gitoya kugira ngo tuwugeremo, igihe kitarenze rwose umunsi umwe n'amasaha nk'atanu hafi aho ngaho ngo uyu munsi ngo winjiremo. Gusa nyine uyu munsi ntago ari uko abantu bose baserebura urukundo, hari n'abatangira kumva ko bafite pressure kuri bo kuri uyu munsi, bumva ko nyine bakeneye wenda kuba bagura impano zihenze, bakumva ko bimeze nk'ari itegeko kuri bo kugira ngo bajye mu mubano batangire gukundana, cyangwa se ngo bapostinge wenda nk'ikintu kijyanye n'urukundo kuri online zabo cyangwa ku ma platforms yabo bose, bimeze nk'aho nyine bari kugereranya urukundo rwabo barugereranya n'undi rukundo rw'abandi bantu batazi cyangwa se niba baba bazi, ariko nta kintu urukundo rwabo rupfana n'urwabo. Yabona wenda nk'abandi bantu basohokanye babajyanye ahandi akavuga ati kuki umukunzi wanjye atabinkoreye, cyangwa se ntago nkunzwe cyane, cyangwa se ndi njyenyine, n'ibindi nk'ibyo byinshi cyane. Gusa bakiri impaka nyinshi z'abantu bavuga ati se ubundi impano zihenze, ibiki byose bihenze nibyo bisobanura cyangwa se bivuga urukundo rwa nyarwo? Ati se urukundo rugiye kuba ikintu twumva duhatirijwe gukora? Ibibazo nyine bagenda bibaza abantu bari mu ngeri zigiye zitandukanye. Gusa igihari nuko iyi Valentine's Day cyangwa se umunsi w'abakundanye wanyuze mu binyejana byinshi cyane, watangiye ari mu nzira z'amaraso, inzira z'ibitambo, ari ico y'abaromani bakoraga mu kwiziza ibirori byabo bashyiragaho, bikavaho bikaba ku gihe cyo kwibuka umupadiri Valentin, bikajya naho ngaho umupoete yaje kubihinduramo abigira nk'ari inkuru y'urukundo, ndetse n'abantu bakomeza bayifatiraho babigendaho na n'uyu munsi bakaba kibikoresha, barabihinduyemo uburyo bwabo ari nk'umunsi bishyiriyeho, mbese wo guspendinga amafaranga no kuyangiza, kandi bakayakoresha mu byo bashatse nyine kuko baba bayafite, ndetse n'abatayafite bakahigira hasi no hejuru kugira ngo bayabone banezeze abakunzi babo, ndetse n'ibindi byinshi cyane. Kora subscribe aho hasi nimba utarayikora kugira ngo ibintu nzajya nkugezaho ujye ubibona mu ba mbere bigishyushye bikimeze neza. Reka nkubwira ati turi kumwe, Imana ikurinde wowe aho uri hose naho ubutaha, kandi turi kumwe cyane 5 kuri 5.